Muraho neza, inshuti, bavandimwe, babyeyi, abageni bacu bari aha ngaha. Uko mutubona aha, aba bageni bari imbere turi bagenzi babo, ni bagenzi bacu. Uriya mugabo mubona hariya beza ni umuntu w'umugabo pe, nk'uko babivuze, w'imico myiza, nk'umuntu twiganye muri mu ishuri ry'abana batumva batanavuga ry'i Huye ry'Abafurere. Twarakuranye, twabanye mu buzima bw'ishuri bwa buri munsi. Ikintu tumushimira cyane ni uko ari umuntu usobanutse rwose, n'umwuga we akora awusobanukiwe cyane. None Imana yamushoboje, imuhaye indi ntambwe yo kuba abonye umugeni mwiza baberanye pe, Furaha. Furaha nawe ni uko mutubona, bamwe muri twe twariganye mu mashuri yisumbuye. Ikintu tumuziho mu masomo yari azi yakundaga cyane ni isomo ry'ubumenyi bw'isi, geography. Kuvuga ngo muri gahunda zose twakoraga pe, ibirori byiwe ntabwo bidutunguye kuko byari ngombwa ko bibaho. Ku mutima wacu ko tubona dufite ishimwe, ishimwe rikomeye ku Mana yacu. Uko mutubona aha ngaha, harimo abiganye na Oscar mu mashuri abanza, harimo n'abiganye na Fura mu mashuri yisumbuye, harimo n'abana neza mu buzima bwa buri munsi busanzwe. Rwose tumwifurije kubyara abahungu n'abakobwa, kandi Imana izabubakire. Ndagira ngo mbabwire uko muri aha ngaha mwatashye ibirori bya bagenzi bacu barimo batanavuga. Uko mutubona, ijambo muvuga, kutumva no kutavuga, ibyo ni ibiraha. Icya mbere ni uko dufite amaboko, dufite mu mutwe hazima. Natwe rero turashoboye, turashoboye, turashoboye. Nanjye ko nta hantu hubatse kumwe na madamu wanjye aha ngaha, aba ndi aha ngaha nk'umuntu uhagarariye urubyiruko muri association y'abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga. Ariko hagati, mbere y'uko dusoza, turagira ngo twakire mwarimu wacu, nawe afite ijambo ashaka kugeza ku banyeshuri be bari aha ngaha yareze. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Nitwa Felix Mugengana, nkaba narigishije mu kigo cy'abana bwo kutumva no kutavuga i Butare wa Frere Use Gabriel. Nshimishijwe cyane rero no kubona Bineza Oscar yageze kuri uru rwego rukomeye. Hashize imyaka 18 dutandukanye, ko nyuma yaho yagiye mu kandi kazi nahamagariwemo, akazi k'igipolisi. Oscar uyu nabigishaga ibijyanye n'imyuga, nabigishije mu gihe cy'imyaka 3, akaba yari umwana w'umuhanga. Byaranashimishije cyane ko yakomeje kubikora. Rimwe hari n'aho tuba dukorana, muhamagaye kugira ngo ndebe ko babizi neza, afite imyaka nk'10, na bagenzi be biganaga babikoze neza cyane. Abashimira rero uburyo yitwara neza, haba mu gihe cyo kwiga, haba na nyuma yaho, ko batigeze banibagirwa n'umwarimu wabo. Umunsi hirya y'ubukwe bwe, abashimishijwe n'uko nabashije kubona umwanya nahagera. Ndashimira cyane rero ababyeyi be bamubaye hafi, bajya baza kumusura i Butare aho yigaga. Yari umwana w'umuhanga cyane, ko ibyo yanigaga yabyumvaga cyane, n'ubu abikora kandi neza. Nkaba rero mbwira Furaha ko abonye umugabo mwiza w'umukozi w'umuhanga uzamuteza imbere kandi bazafatanya. Ndashimira abangaba babana n'ubumuga bwo kutumva no kutavuga, uburyo bakundana bagafashanya, nubwo bagira ikibazo cya communication, uburyo bwo guhura, kubera ko bize bakoresha za WhatsApp, bakabasha kwandikirana, bagatelefona, ariko barandika bagahuza icyo bagamije gukora. Nkaba mbashimira rero, muzakomeze mukundane, mugire association ikomeye, muzarebe abantu banyu neza.